Kristo akuzwe abavandimwe, uwa mbere 25 z'ukwezi kwa cumi, dutangiye icyumweru gishya hano muri Canada. Iki cyumweru turi gusabira abarwayi, cyane cyane kuri uno munsi wa mbere misa ihari niyo gusabira abarwayi. Bikaba bihuye rero n'ibyo dusanga muri amasomo Paul mutatu yandikira Abanyaroma umutwe wa 8 icyumweru cya 17, aho ababwira ko turi mu mwenda, ariko umwenda turimo akaba atari umwenda w'umubiri. Ndashaka kuvuga turi umwenda wa roho, ko ntibishoboka, kuko roho ni ubwigenge. Ntishobora kudushyira mu mwenda, rero roho ni ubwigenge. Ariko akatubwira ati nimugumya kugendera mu mubiri, muzamubiri guca ukubiri na roho, ariko noneho nimugendera muri roho nibwo muzamwigenga by'ukuri. Kuko rero nutwigisha gusenga tubwira ngo Abba Data, ngo roho akaba ari uyobora ubuzima bwacu. Umwenda turimo rero ahandi azatubwira ko ari umwenda w'urukundo. Kudashobora gukunda ku buryo bw'uti nakunze bihagije noneho ntagisigaye inyuma. Duhora dushaka gukunda, duhora dushaka gukundwa, kuko twaremwe mu rukundo. Uyu ni umwenda tugomba kumva ko tuzahorana, kumva udakunze bihagije. Ibyo ni byo biciye ukubiri n'umubiri. Umubiri ujyana mu bintu bindi byo hasi, by'ibyifuzo by'amafuti, by'urwango n'ibiki, ariko uri muri Roho Mutagatifu we amanda iteka ryose gukunda abandi. Iyo ntambara rero iri hagati y'umubiri na roho, ya indi pointi hatubwira hagati n'ubundi y'amategeko na roho. Amategeko akakugira umucakara, noneho ubigatuma roho idashobora gukora, kubera ko hari amategeko asa nk'agutangatanga akakuzitira, akabuza kwisanzura. Hakaba n'abaziro kwibahiriza cyane. Hari abantu babikoreza amategeko cyane, ku buryo roho y'Imana adashobora kuba nahakandira, kuko tegeko shefu yaravuze, umuyobozi yaravuze, umukuru w'ikigo yaravuze, noneho bigatuma nta udashobora kubona ahantu natukanira, ku buryo n'agatima nama kawutabu kigakoresha. Aha rero niho yeza tubwira muri iyi vanjiri uno munsi, ni kwa Luka umutwe wa 13 guhera ku murongo wa 10 kugeza kuri 17. Araduha urugero dukunze kubona mu buzima bwa buri munsi uroye. Uburyo umuntu ashobora kudakora ikintu cyiza agomba gukora ngo kugira ngo yubahirize amategeko yanditse ahantu. Tuvuge umuntu aguhungiyeho, uri umukuru w'urugo, uru cyangwa ruriya. Kubera ko kugira nta muntu ugomba kwinjira ahangaha, ukaba watuma umuntu agirirwa nabi, kubera kuvuga ngo ni itegeko turi kugomba kubahiriza nta kurenga ahangaha. Umuntu aje kukubwira agahinda kiye kugira ngo muganirize, ego amasaha arageze ngo genda, ngo ntibishoboka. Umuntu umusanze wenda afite ibyago, afite ingorane, ngo ngo ariko nandi kwivugira ishapure ngo buretse maze nyirangize. Oya, amategeko iyo abuze nk'ubumuntu birutwa n'uko baho nta mategeko ufite. Uko amategeko abuze nk'ubumuntu, ni amategeko abuze nk'urukundo, noneho ugasigara ubaho nk'igisimba, nk'igikoko. Umuntu uhinduka umucakara w'amategeko aba igisimba nyine. Bango Imana yacu ni Imana ikunda ubwigenge. Ntabwo ushobora kuba yarabaho mu muryango wayo mu gihugu cya Misiri ngo ujye kuza kutubohera ku mategeko yandi. Niyo ntambara rero iri hagati ya Yezu n'uyu mukuru w'uru rusengero, kuko Yezu ari kwigisha agiye kubona abona umuntu umubyeyi maze imyaka 18 yarahinamiranye adashobora kunamuka, yaragondamye rwose. Noneho Yezu aramubwira ati unamuka, amuramburaho n'ikiganza ati urakishimira Imana, dore urakize. Amaze gukira ngo umugore umubyeyi arishima, abyinira ku rukoma ati ngize Imana, Imana irangije, n'abandi bose baratangara. Ariko umukuru w'urusengero w'umurayiki wari ushinzwe gucunga urusengero we aravuga ati oya, ibi bintu ntibyubahirije amategeko y'isabato, mujye muza mu yindi minsi, ahangaha ni ku isabato nta mvuyo kuza gukizwa. Yezu yaramuhinda mukana nyine kugira ngo umwereke ko uwo mwana isabato ubundi ni umunsi utwibutsa
uko nyina Imana yaremye ihere byose mu busa igaha ibintu kwigenga ku Imana yabahoye umuryango wa Isirayeli ikawukura mu bucakara bango isabato ni umunsi wo gutanga ubuzima ndabavuga ati iyo ikimasi cyawe cyaguye mu momo mu mukoko ntujya kugikura cyangwa ukigaburire none umwana wa Aburahamu wabaye ubushwe na sekibi ntutagomba kubohoka Yesu rero abiretse ku isabato ahubwo ari nawe umunsi wo gukira nyine buryo kimwe no umunsi Yesu agomba gukiza kandi aradukiza kuko no umunsi yatsinze urupfu akazuka mu bapfuye akaba muzima ari umunsi wo gutsinda urupfu rero ni umunsi wo gutsinda ibyago ni umunsi wo gutsinda indwara ni umunsi wo gutsinda ibibazo ni wo munsi nyagasana akoraho ibitangaza noneho mu cyacyo cyo ngo isabato ngo ni no isabato yagiyeho kubera ko yibuka nyine uko dufite Imana ikiza yabaye umuryango wa Isirayeli ukura mu bucakara ikabaha mu bwigenge iyo Mana ikiza niyo duhimbaza ku isabato ntabwo uro byatangaza ko n'uwo munsi ari nyagasani Yesu wacu akiza uyu mugore rero ngo afite indwara ikomeye yo guhetama yaragondamye ngo ntashobora kugenda yemye iyi ndwara bavandimwe abantu benshi barayirwaye abantu benshi bahitamishijwe n'amategeko abahora ku mugongo buri munsi hari amategeko mashya buri munsi hari amabwiriza mashya buri munsi hari imisoro mishya buri munsi hari imisanzu mishya buri munsi hari ngo buri munsi ikintu cyose kije gihita kikubita ku bitugu by'umuntu akagondama iyo akagondama abantu benshi bagondamishijwe n'ubwoba niyo twumvise abantu batatubwira ngo utari muri roho w'Imana agendera mu bwoba roho w'Imana akagendera mu byishimo no mukuri abantu benshi bagondamishijwe n'ubwoba kubera ubwoba ntabwo ashobora kuzamura ibitugu kubera umuntu yagukandamije cyane ntushobora no kuzamura umutwe mu mureyo mu maso nakunze ubona imico yacu ngo nta muntu ureba umuntu mu maso ngo agomba kuvuga ureba hasi biriya byose no kugondama n'ubucakara mbese navuga nti ni ukugendera mu mategeko y'amafuti adatuma ushobora kwigenga nk'umwana w'Imana abantu benshi baragondamye kubera ko badafite ubwigenge baragondamye ko badafite ubwisanzure yagondamye kubera ko adashobora kubona umwanya wo gushobora kuvuga icyo agomba kuvuga baragondamye kubera ko ubuzima arimo buhora bumugondeka aho agomba guhora buri gihe ashakisha akina n'amagambo ari buvuge akina n'uburyo ari burebe akina n'uburyo ari bugira icyo akora akina n'icyo ari bwerekana kanaka ibyo kandi ugatangira uri umwana ubikina ukazagira usaje ngo bavuga mu kinyarwanda nyine ngo ijambo wagombye ngo kubwiza shebuje ukuri urarihakishwa umuryango wa Isirayeli nuko bari bameze bari bagondamishijwe n'amategeko menshi yashyirwaho n'abafarisayo n'abanditsi ku buryo uyu mugore ni ishusho nyakuri yuko umuryango wa Isirayeli wari umeze kiriya gihe ariko ni ishusho nyakuri yuko abantu benshi kino gihe bameze abagondamishijwe n'ibyaha n'ingeso mbi abagondamishijwe nyine n'abandi bantu batuma badashobora kwisanzura uyu mugore nta nubwo abisaba biratangaje kuko umuntu nyine amaze kugondama hari umuntu agondama akagira akumva ari uko bigomba kumera bati nuko bimeze nyine nta kizahinduka nintabyemera n'ubundi nzaturika reka mbyemere base ariko mpita umugongo imisaraba n'imitwaro byose bingumeho kugeza ku ndunduro Yesu rongo yaramwitegereje umugore ntacyasaba ashobora no kuvuga ati nuko bimeze nyine ubwo nuko bigomba kugenda ashobora no kuba yaje mu rusengero we yumva atari n'umutwaro reka kuba yaragondamye akumva ari uko bimeze nyine n'ubwo indwara mu myaka 18 narwaye yageze ahantu hibuka ukuntu agomba kubana nayo akumva atari n'ikibazo kuba ayirwaye Yesu niwe wamwirebeye Yesu ni wenyine ushobora kureba abantu bagondamye kandi bamaze kwemera kugondekwa n'iyi si akabitegereza akabareba nuko Yesu amaze kumubwira ati mugore dore ikiza ubumuga bwawe ngo amuramburiraho ikiganza urabona umuntu ugondetse ibitugu ugafata ikiganza ugashyira ku bitugu bye ukegura uganisha inyuma uti eguka turi umutwaro ufite gira amahoro rambuka kira ngo uwo mugore ahita arambuka aba muzima ariko
uyu mugore abaye muzima nyamara uyu mukuru uru rusengero agondamye kumurusha kubera ko we yagondamishijwe n'itegeko ry'isabato nta kintu gishobora gukorwa uwo munsi ntabwo arwanya icyaha igitangaza kibaye kuko cyarabona ko ari igitangaza kibaye mwaje ku munsi mubi mwaje ku munsi mutagomba kuzaho kuko uyu munsi ni uw'isabato urumva ni ukuvuga ngo hari igihe abantu bubahiriza amategeko yenda bakarenza urugero akabagondeka yo ubwayo kugira ngo adashobora kunamuka ngo ashobore kwamaza niyo mpamvu rero yeza amwereka ko mu by'ukuri iyo amaze kuvuga ibyo ngibyo abantu u Rwanda rwose rurishima bati wawu dore tubonye umuntu tugiye kutubohora nyabune kuri iyi mitwaro abafarisayo n'abanditsi badushyizeho tubonye umuntu ushobora kuyitugobotora agatuma twunamuka agasoma tugenda twisanzuye ngo mu gihe abakuru b'urusengero bari bo bijujuta rubanda ko rwari mu rubyiniro hanze tugize Imana we tubonye umuntu wo kuza kutohora kuri aya mategeko yigize dusabire Nyagasani natwe atubohore ngo ngo hari ibintu byinshi bigondeka abantu iyo migongo ukabona yarahitamye ubu ngubu dufite abantu b'urubyiruko kubera guhora bahitamye muri computer bahitamye kuri twa telefone bahitamye ku tuntu ngo kuri za joki ku mikino ugiye kubona ukuntu umwana ibitugu byamaze guhitamo mwaretse kugumya kuba abacakara rwose b'ibyo byuma ko bibabuza kubona ibitwubura amaso muri ibitangaza Imana igumya gukora ko Imana yuzuza ibyiza byayo umugaragu wawe ntiyasinziri Imana yaratubwira rero uyu munsi yasenze atubwira ati nimureke rwose mugendere mu mategeko y'urukundo aho mutatifu abayobore twirinde kuba abacakara b'ibintu ibyo ari byo byose kabone indozi za computer n'ibindi bisa nabyo Imana ibeho umugisha tumye gutora Nyagasani abarwayi bacu cyane cyane muri iki cyumweru dusabe ko Imana bose ibadukiriza.